ikaze kuri mwese rero abo twongeye guhurira ku buzima butoshye ndetse n'abifuza kugira ubuzima butoshye twongeye kubaha ikaze kandi muri kumwe na diogene bikorimana rero tukaba tumenyeranye cyane mu biganiro bigendanye n'iby'amagara mazima ndetse n'ibigendanye n'ubutumwa bwiza buheruka bwo gukiza imitima kirisito yapfiriye ubu rero tukaba twinjiye mu kindi kiganiro ariko kirebana n'iby'amagara mazima tugira ngo turebe ibintu bitangaje ndetse by'ingenzi ku mibiri yacu uburyo twakunganira ingingo z'imibiri yacu rero ndagira ngo tuganire ku birebana n'amaso amaso akunze kurwara indwara zitandukanye ndetse ijisho rikaba ari urugingo rw'ingenzi cyane ku mubiri w'umuntu rufite n'aho ruhuriye hafi cyane aho ruhuriye n'ubwonko kuko murabona amaso atereye ku mutwe ndetse n'ubwonko bukaba buri muri kiriya gisanduku cy'amagufwa y'umutwe ni nayo mpamvu ku bw'agaciro kayo ku bw'agaciro k'amaso nyine kuri uru rugingo niyo mpamvu murasoma muzasome nko muri matela yo mu gice cya gatandatu murongo wa makumyabiri na kabiri aho christos yesu ubwo yivugiye neza ko ijisho ari itabaza ry'umubiri kugeza ubwo atubwira ko igihe ijisho rimeze neza ribona neza n'umubiri wose ko icyo gihe uba umurikiwe neza mu yandi magambo ubwo ntawagenda mu mwijima igihe cyose afite amaso kandi akora neza ubwo kugenda abona nta wapfa kuyobagurika nta wapfa gusitara igihe cyose ufite amaso yawe akora neza ubwo rero bisaba ko aya maso natwe tuyasigasira mu buryo bushoboka ubwo bwo bwose hanyuma noneho rero n'igihe bibaye ngombwa tukayatuyunganira turya bimwe mu byo kurya biyunganira ndetse n'igihe yarwaye tukaba twayavura cyangwa se twayavuza mu buryo bwihuse twese tugomba kwibera abaganga ubundi no mu byo turya ku buryo tujya tumenya ko turi kugaburira ingingo zose z'umubiri kuko ushobora kuba ugendera ku bujiji mu guhitamo cyangwa se ugendera ku ipfa ryawe mu guhitamo ibyo kurya urya noneho ukaba wagaburira ingingo zimwe z'umubiri zimwe zigahaga zikijuta zikagwivuta izindi mu gihe zishwe n'umudari ubwo rero ibyiza ni uko dukwiriye kongera ubumenyi kugira ngo tujye tumenya uko tugaburira n'ingingo zacu uru rugingo rero rwitwa ijisho cyangwa se amaso kuko umuntu agira amaso abiri tuzarwimbi ko mu buryo buhagije ariko kano kanya ndagira ngo dushyireho ubutabazi bwihutirwa igihe amaso afite ikibazo igihe warwaye umuti wa hafi cyane ushobora kwitabaza kugira ngo uyunganire igihe amaso ari kukurya muzi neza ko amaso agira indwara nyinshi n'ubwo zose tutazijyaho muri aka kanya ariko hari igihe amaso akurya ukajya uyakuba cyane wishima inyuma naho akikije ijisho ukumva buri gihe cyose wakozaho urutoki cyangwa se urwara cyangwa akandi kantu ushobora kwishimisha ukumva buri kanya wajya ushimashima kuko haba hari kukurya ukaba ubangamiwe muri rusange ndetse bamwe muri icyo gihe no kureba bikakunanira rwose kurambura amaso cyangwa se kuwukuraho ibisike by'amaso ku buryo urambura ijisho ukareba bikaba ibibazo icyo gihe rero iyo ufite icyo kibazo amaso ari kukurya kureba biri kwanga cyangwa se uri kurya ryatwa ku buryo bigusaba kwishimagura hari umuti wa hafi cyane ushobora kwitabaza umuti wa hafi cyane ushobora kwitabaza iyo ugize amahirwe yo kuwubona uretse ko utanagoye cyane ni ugufata amababi y'icyayi icyayi gisanzwe icyayi ku bakizi icyayi ikiyo kivamo amajyane y'icyayi nyine ufata amababi yacyo akiri mabisi ukayatogosa mu mazi hanyuma ayo mazi uyamara gutogota nyine amaze gushya amaze gukamukamo ibya bindi by'icyayi ubwo kiba kibaye nk'icyayi cya mukaru noneho rero ukayakura ku ziko hanyuma ayo mazi ufite iyo amaze kuba akazi yazi akazi yazi keza ku buryo kaba gafite ubushyuhe bujya kungana n'ubwumubiri w'umuntu ku buryo atakotsa icyo gihe rero ukamuriramo indimu ayo mazi akaba ariyo ujya ukaraba mu maso mu gitondo ndetse na nimugoroba ayo mazi ni meza cyane ku birebana no kuvura aya maso aryaryatwa kurya kureba bikanga ndetse ukaba wakunda kuyashimagura cyane ni ugutogosa amababi y'icyayi mabisi hanyuma noneho rero amazi yamara kuba akazi yazi ukaza gukamuriramo indimu hanyuma ukayakaraba mu maso mu gitondo ukanabikora nimugoroba ayo mazi rero akaba avura amaso ku rwego ruhanitse iyo ndwara y'amaso ikaba ivurwa hari n'igihe amaso aba yarwaye muri makeya ibyo bisaba indi miti nayo tuzareba muri rusange ariko nk'abantu bakunda kurwara ya maso asanzwe nyine aya ngaya ni abana bakunda kurwara ayo ngayo hari numva bayita nka marundi ayo maso iyo uzi akatsi kitwa umubuza ukamuriramo ibitonyanga byako amaso agahita akira n'igikakarubamba kirabivura ibitonyanga by'umutobe wacyo ariko noneho ibyo tube turetse kubijyamo tuzabyimikamo mu buryo bwihariye iyo ushaka ari kwikingira indwara z'amaso mu buryo buhoraho iyo ushaka kuzikingira biba byiza ko ukunda gukoresha ibintu bikungahaye kuri vitamine a iyi vitamine a rero ikaba ikunda kuboneka nko muri karoti mu nyanya cyangwa se itomati za puwavuro mu mwembe na wo ukaba uyifite ndetse n'ipapayi by'umwihariko n'ikijumba kikaba kikungahayeho cyane by'umwihariko cya kindi kiba gifite ibara ry'umuhondo ikijumba kikaba kikungayo ku rwego ruhanitse cyane ikindi kintu kikungayo ku rwego ruhanitse cyane ni arge cyangwa se ibimera bikurira mu mazi mu nyanja ngari ibyo bita uh, spirulina ibyo byitwa uh, spirulina rero ikaba iikungaeho cyane kuko ikubye karoti inshuro makumyabiri n'eshanu kuri vitamine a kandi spirulina ikaba ifite n'ibindi byintu byingenzi cyane byubaka umubiri muri rusange mu bitunga ingingo zitandukanye ndetse akaba ari n'umuti ku ndwara nyinshi zinyuranye ngo rero mube hafi tugomba kujya dukomeza kujya dutanga inyunganizi mu birebana n'uburwayi uko twafata neza imibiri yacu n'uko twayirinda kurwara muri rusange kwirinda biruta kwivuza iryo ni ihame rigomba kutugenga aho turi hose ku bakunda gusoma kandi nkaba nabarangira ko mukwiriye gusoma ibitabo bitandukanye nka la sante pares arimo bityo n'igitabo gikubiyemo inama nyinshi cyane zishobora n'izi ngizi zishobora kuba zirimo n'izi ngizi na nini kuba nk'igitabo cyitwa la sante par natire nacyo ni igitabo mushobora kwitabaza mugasoma nacyo kirimo ibi ibingibi nababwiraga birimo ndetse n'ibindi n'ibindi ubwo rero mujye mumenya ko ari byiza cyane kurinda imibiri yacu by'umwihariko nk'amaso twavugaga mujye mukunda kuyarinda urumuri rw'ibi byuma by'ikoranabuhanga nka za televiziyo nka za kompiyuta cyangwa se za mudasobwa by'umwihariko kureba amaso uhanganye nabyo amaso ku maso kandi uri hafi yabyo ndetse n'ibindi bintu by'urumuri rwinshi cyane ibyo ngibyo bishobora gutuma ugira ikibazo cyo kurwara amaso vuba mu buryo bukomeye rero biba bisaba ko bukunda kubyirinda ikindi kintu nanone twakora mu rwego rwo kurinda amaso gusaza imburagihe ni ukota izuba ariko wotesheje agatwe k'inyuma ka nyabwonko ni ukuvuga kariya ari gatwe k'inyuma karimo nyabwonko iyo bita serivare nk'izuba rya mu gitondo rikirasa ry'agasusuruko nirya nimugoroba ry'ikirengarenga icyo gihe urabirinduka iyi nyabwonko ukabirinda kugatera umugongo aho izuba riri kurasira cyangwa riri kurengera noneho rero aka gatwe k'inyuma kakavaho izuba iminota icumi cumi n'itanu icyo gihe rwose bijya bikingira ubwonko bigatuma ndetse n'amaso akora neza ngaho rero ngayo nguko turi kumwe mukomeze kubana natwe ku buzima butoshye ubwo tubaye tubaragije uwiteka kugira ngo ukomeze kuturindira umuntu ubw'imana mu gahe gato cyane twongere duhurire aha ngaha twiga n'ibindi byinshi bidufitiye akamaro ku mana Ubuzima k'imana